Nasi ugurika atazapata viruga sumu ukigisha mujima. Nasi wanguria Biblia. Ya Biblia. Ye. Ngamuru gushwana ibiki? Mureka mereke twagiye. Ndaje ngora kashaka kugenda gusaramira Imana mbashumite. Wibeshye ko narusha kubyina ngabyinira Imana. Uri kwibeshye ntabwo ndabishoboka. Simbuka ubyinire utarambira Imana. Kwibyinira nibyo koko ntabwo kwibyinira nka kwibyinira kuko nuyibyinira uzahuronye utarambira Imana. Abana ni beza pe ariko tukarangiza amashuri twasinda y'abana dushimana n'ababyeyi batureze. Ikiza nuko myantu tukiga amashuri twarangiza yose kudasuzugura ababyeyi ko baraturira amashuri twarangiza yose hamwe tugeza kaminuza twagera mu rugo tugatangira gukora akazi kakatwica. Oya pesi nako ngakazi kwa kazi ko nzakora kugeza mpfuye. Ubanga akazi ubwo yaba yiyanga nawe ntabwo wabona ubuzima na rwabaje no kuba wabibona nuko ukaba nk'umugozi. Ikiza nuko dukomeza tukiga tutarambira Imana yawe. Simbuka ubyinire utarambira Imana. Nuko nabonye padiri afite Bibiliya ari gusoma misa gusa nuko umupadiri yanywaga inzoga abakristo baje kumuvumbura nuko bamusuye mu rusengero amusora nabi. Icyo gihe Imana yahise igaragaza abanyabyaha. Wowe simbuka ubyinire Imana yawe yakuremye utarambira Imana yawe izongera guha umugisha. Yari Sarupongo Comedy. Ciao ciao ndabakunda cyane.